Iyo niyo nego fada ziduharanira
λόγου αρήρα, που μου για μπιμάνα αμουράτησε. Άμου κόλια τσίλτσουε νοκουρίνι σιγκανό, που είτε κοιμάνα αμουσίγιε. Για μου σάπια κουκουνού μου κορέι σαρκιέ, που μου κόρε να ο ακούβα που μου καβοέ. Mo juru ko pikawa kusu ye, iya ni ame ko faga ziru haradia. Bagabo, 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 faga ziru ni oni rumu diango. Woku garura, ede ni zisa kwanya zwetu, kuba kingo za chutu fatanije. Urukaruka bijuru rito. Urukorwisa itakiriro ry'umugisha. Iyo umugabo n'umugore be bafatanije. Ariko kandi n'ishyaka. Urukorwisa itakiriro ry'umugisha. Iyo umugabo n'umugore we bafatanije, ariko kandi n'ishyano ndetse na kumiro, iyabubatse bahaye Satani intebe, karande bizita zitagira ubwo, zikomata ku rubyaro rubakomokaho, itorero n'igihugu tugahangayika. Iyo niyo mpamvu Fada ziduhagurutse urugo rwiza n'itangiriro ry'umugisha iyo umugabo n'umugore we bafatanije ariko kandi n'ishyano ndetse na gumiro iyo abubatse bahaye Satani intebe karande mbisita zitagira ubwo zikomata ku rubyaro rubakomokaho itorero n'igihugu tugahangayika iyo niyo mpamvu Fada ziduhagurutse bagabo abagabo Fada ziru niyo ni n'umuryango wo kugarura Edeni ziza kwanya zetu kuwa kingo zacu tufatanije urugo ruka bijuru rito kuwa kingo zacu tufatanije urugo ruka bijuru rito kuwa kingo zacu tufatanije urugo ruka bijuru rito. Munyemerere dutangira uyu muhango umuryango wa Fathers Union ni umuryango ni ihuriro ry'abagabo bubatse ngo rya Gikristo ribarizwa mu itorero Anglikani mu Rwanda ndetse risangwa n'uyu muryango usangwa mu bihugu bitandukanye ari naho twawukomeye natwe yakuba Bishop aba bagabo uyu munsi tugiye kukwereka baritoranyijwe barigishijwe barasobanuriwe amahame y'umuryango abiyemeza n'agahato kuwinjiramo ndetse ndatekereza ko nashidikanya ko bamaze no gusinya amasezerano n'amahame agenga uyu muryango byaba byaraye bikozwe byakozwe si ni ukuvuga ngo bawinjiyemo babusobanuriwe bamenye icyo bagiye gukora nk'abagabo bemeye kwinjira muri uyu muryango yagwa Bishop abantu benshi basabye kwinjira muri uyu muryango ariko umubare wagabanutse bitewe n'uko bamwe batujuje ibyangombwa bamwe kugira ngo binjire n'uko bagomba kwisinyira ariya mahame yabo bamaze kwiga ziriya nyigisho kugira ngo bazashobore kuzishyira mu bikorwa hari abatabonetse inteko yemeza ko rwose abo bantu badakwiye kwinjira hari n'abandi ngira ngo basabwe ibyangombwa hari bitashoboye kuzura ngira ngo nabo bashobora kuba batari bwinjire ariko noneho kubera ko uyu wari wo munsi wa mbere wo kwinjiza abanyamuryango muri diyosezi ya Karongi aba ni imfura ariko duteganya ko zizabyara abana zikagenda mu maparuwasi no muri dayosezi hose munyemerere rero nyakubahwa Bishop mbanze nyure mu mahame agenga uyu muryango
kugira ngo mbere yuko mbagaragariza aba bagabo nawe kugira ngo bashikirize itorero ubanze wumva amahame y'abagabo baraye basinyiye kandi bagiye kuzagenderamo banya kwa bagize itorero bakristo ba Karongi uyu muryango ugize n'amahame ane irya mbere turarisanga muri Matayo 7:24 ngo nuko abagabo babiri umwe w'umunyabwenge n'umupfapfa ngo bubaka inzu bombi umunyabwenge yubaka ku rutare rwa Kristo ngo hanyuma umupfapfa yubaka ku rutanga ngo hanyuma ibibazo biraza imvura iragwa amazi aratemba imivu iratemba imiyaga irahuha ngo byose byikubita kuri za nzu ngo ariko yari yubatse kuri Kristo rwa rutare ngo yanzura komera bagabo bene data bakundwa bateraniye aha bakristo twese kuba turi muri Kristo ntabwo turacyari mu isi kandi dufashe ibihe mu ntambara kuba ndi umukristo n'ibivuga ngo Satani ntaninyuka ariko araninyuka agasanga nubatse kuri Kristo ibibazo byaza abakobwa bambaye mini abarikanya bakaza ubukire bugashakwa ariko nakomeza kubana na wa mugore Imana yamaye narahiriye ngo tuzabana kugeza dutandukanywe n'urupfu bagabo bene data ugiye kwinjira muri uyu muryango isezerano mwasezeranye imbere y'Imana nyakwa bishop kugira ngo umuntu ajye muri uyu muryango nuko aba yarasezeranye imbere y'itorero yandahiro mwarahiye imbere y'itorero kuzabana n'uwo mwashakanye mukazatandukanywa n'urupfu iyo ni intego ya mbere bagore beza muzajya mubaza abagabo banyu iyi ndahiro barahiye niyo mahame y'umuryango wa Fathers Union nyakwa bishop ihame rya kabiri niryo uyu nyakubahwa akidikoni yigishije uyu munsi ngo nuko Abrahamu Imana iramubwira ngo naguhisha iki ngo cyatumye ngukunda nka kugira inshuti no kugira ngo utoze abana bawe nabo mu nzu yawe kugendera mu mategeko yanjye guca imanza zitabera kandi mukabaho mukiranuka bagabo bene data uyu munsi mugiye kwinjira muri uyu muryango murasabwa kuba batanga ibingo zanyu mugatoza abana kubaha Imana mukera imbuto aho mutuye ndetse n'abo mu nzu yanyu w'abakozi baba mu rugo ndetse n'ab'imiryango ibe iwanyu mukabatoza Imana babana twavugaga tukazasiga umurage mwiza mu bana bacu impamvu yakubaha kidiko ni ababwiye ngo abagabo babiri bamwe b'i Sodomu na baba na Abrahamu yakubaha banya kuba abagabo bagenzi banjye mureke tube abagabo bubaha Imana tugatoza abana bacu kubaha Imana tugaca imanza zitabera tukabinangarugero kugira ngo nibura tuzasige umurage mwiza yakwa bishop ihame rya gatatu ni ukuba abagabo bafatanya mu byiza no mu bibi ngo byage ntukabure ngo ariko ntugahere turi muri iyi si dufashe ibihe mu ntambara yuri umugabo winjiye muri uyu muryango wamaze kuwurahirira ugasinya amahame yayo usabwa gufatanya n'abagenzi bawe kwebwe mu kinyarwanda baravuga ngo inshuti mu byago ngo niyo nshuti y'ukuri mwene so yagira ibyago ukamuba hafi yarwara ukamusura yapfusha ukamwegera yabyara yagira ibyishimo mugafatanya tubisanga mu Baroma 12 yakwa bishop iri ni ihame ry'abagabo kandi rihame rirakora kuko burya ivangira idafite ibikorwa ibihakaje byo kwizera muzabamenyera ku mbuto zabo nimudafatanya na bagenzi banyu ngo muberere imbuto nzima mubafashe mukomezanye muri uru rugendo kwambara karuvati no kubona seritifika ntabwo aribyo bizabajyana mu ijuru ibikorwa byiza bizabaherekeza iryo ni ihame rya gatatu yakwa bishop rya hame rya kane ari naryo rya nyuma muri uyu muryango wa Fathers Union tugiye gutangiza uyu munsi ni ihame dusanga muri Yosuwa 24:15 ngo jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka aleluya aleluya abagabo bamaze gusobanukirwa bakakira Kristo baravuga ngo jyewe n'ibyo ntunze jyewe n'inzu yanjye Yosuwa abaza Abisirayeli ati muhitemo Imana muzakorera niba muzakomeza gukorera Imana z'abanyamahanga ngo ariko jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka bagabo bene data iyi ni diocese missionnaire umurimo ni munini ngo bisarurwa ni byinshi ngo ariko abasaruzi ni bakeye mubaye imfura za Karongi mugiye guhaguruka mutwara ubutumwa bwiza mu maparuwasi mugiye guhaguruka mutwara ubutumwa bwiza bwaho mutuye naho mukora mubabwira Imana mwamenye mubabwira Imana mwamenye mutanga amafaranga umurimo waguke aba bagabo mubona bari imbere yanyu baturutse Remera hari benshi twararanye hano mu mahoteli aho ihoteli icyumba yishyurwa 100,000 ariko bakayatanga bakaza kwifatanya namwe bakaza kubabwira ubutumwa bwiza bamenye kuri Kristo aba bagabo n'abagore mubona
batanga ubutunzi Remera kubayije mu mwabonye rusengero rwicaza abantu 300 na muterankunga twabonye nabagabo n'imiryango yabo bafatanyije n'abadamu babo bubatse murasabwa gukoresha imana mwahawe abize bakabikora neza abahanura bagahanura neza abigisha bakigisha neza n'abakora amafaranga bakayazana bagahuriza hamwe ubwami bw'Imana bukaguka nyir'icyubahiro Bishop unyemerere nyuma yayo mahame nsobanuro y'itorero ndetse nsobanuro n'abanyamuryango bagiye kwinjira noneho mu nyemerere bagezeho abagabo bigishijwe batoranyijwe bagaba baremeye kwinjira muri uyu muryango reka dutangire ndasaba Bishop ko hakarara hariya nsabe n'abapastori ndetse kugira ngo Bishop n'abambe umunyamuryango nitumusoma akaza nsabe ko n'umudamu we azamuka bagafata iyi seretifika bahagarara hagati ya Bishop n'abapastori noneho uyu munsi bakifotoza muranyumva yarangiza agahagarara reka dutangire na venerable zigiranyirazo Juste ah wonderful urakoze cyane akidiko n'ubukidiko ni bwa Karongi niwe umurimburiye abandi bagabo kwinjira muri uyu muryango reka nsabe madame gose mufata amafoto meza uyu ni umuhango ukomeye hanyuma dusabe Shaka Sylvain Shaka na madamu cyangwa umwana wonderful gose dusabe Maniraguha Isaac Maniraguha ni nawe umuntu urimo gukoordinatinga nizere ko wabikoze neza bazagutora nyuma yo kujya mu unuza sabe madamu rwose bihuse urakoze twesige Aaron na madamu cyangwa n'umwana waje kwifatanya nawe wonderful Amashime nicyubahiro ingirire kuriya Amashime nicyubahiro ingirire kuriya Thank you.
Toro ry'Imana ndabaza bitorera ubwo mwemera ko abagabo bari imbere yanyu bakirwa uyu munsi nk'abanyamuryango ba Fathers Union muri Diocese Missionnaire ya Karungi abiteraniro ni babubyemera muravuga ngo yego turabyemera cyane ese muzabashyigikira mu nshingano nshya bagiye guhabwa niba mubyemera muravuga muti tuzabashyigikira nkuko rero byasobanuwe na Bwana James yabasobanuriye imisingi y'ingenzi Fathers Union yubakiyeho kandi si uyu munsi gusa ahubwo mwarabyigishijwe kandi mwarabibwiwe kugira ngo rero tumenye neza ibyifuzo byanyu ndetse n'icyo mugamije ndetse no kugira ngo mwongererwe imbaraga zo kubafasha kugera ku rwego mwemeje no kuzuza inshingano nshya mugiye guhabwa mugomba kwaturaya amagambo akurikira ndababaza mu by'ukuri mwizeye mu mitima yanyu ko Imana yabahamagariye kugira uruhare no gukorera iterambere ry'umuryango wa Kristo musubiremo cyane ese muzemera gukurikiza amahame ya Fathers Union nk'uko mwayigishije muransubiza ngo ku bw'imbaraga z'Imana nzayakurikiza ese mwemeye inyigisho no kwizera bya Gikristo nimba mubyemera muransubiza muti ndazemera ese wowe buri wese muri mwe ubwawe n'umuryango wawe muzita ku masengesho no gusoma ijambo ry'Imana ryahumetswe byera kugira ngo umuryango wawe ukurire mu kwizera Kristo nimba mubyemera murambwira muti ku bw'imbaraga z'Imana tuzabikora ese muzagendera ku mubatizo no ku masezerano yo gushyingirwa mwagiranye kandi wigishe abandi bagabo uko kwizera kwawe nimba mubyemera muravuga muti ku bw'imbaraga z'Imana nzabikora tubahaye icyo cyemezo kizajya kikwibutsa kuri umunyamuryango wa Fathers Union mu itorangiro kandi ry'u Rwanda Diocese ya Karongi kandi tubikoze mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen tugeze abagabo twese n'abaturutse Remera bamaze kwinjira muri Fathers Union tuhaguruka tugasubiramo indahiro hanyuma Bishop arakomeza kuyivuga natwe twature tubisubiramo duhamiriza ibyo twemeye ko tuzakomeza kubigenderamo murakoze nyir'icyubahiro murakoze buri wese aravuga izina rye yewe maze gusoma no gusobanukirwa neza inshingano zanjye muri Fathers Union ni niyemeje ku bushake bwanjye kwibera umunyamuryango niyemeje kubahiriza amategeko shingiro amategeko ngengamikorere amategeko agenga imyitwarire y'umuryango wa Fathers Union nzitabira inama zose n'ibikorwa bya Fathers Union nk'uko bikubiye mu mategeko shingiro n'amategeko ngengamikorere nzatanga umusanzu ngarukira mwaka w'abanyamuryango n'izindi nkunga zose zikenewe niyemeje kuba umukristo w'intangarugero imibereho yanjye imikorere
mubanire n'abandi ndangwa n'ubunyangamugayo ndanga agaciro zubakiye ku ijambo ry'Imana nzaharanira kuba umurinzi w'urugo rwanjye ndurinda impagarara amakimbirane kandi uteza imbere mu buryo bwose nzaharanira gushishikariza urugo rwanjye uko rugendera ku muco wo gusenga gusoma ijambo ry'Imana no kuyoborwa naryo muri byose nzaharanira kuba urugingo ruzima rw'itorero nitabira amateraniro uko mbishoboye nkoreshereza Imana ubutunzi bwanjye impano zanjye Imana ibifashe Amina Imana ishobora byose data wa twese umuremyi kandi umurinzi w'ingo n'imiryango dushyize mu maboko yawe ingo z'abo bagabo zuzuze ukwizera zuzuze ubugwaneza zuzuze ubwenge zuzuze umutuzo zuzuze kwihangana no kwezwa turasenze ngo tugirire ubuntu uduhe gukunda abafasha bacu nk'uko Kristo yakunze itorero Mana data mwiza turengenga mu izina ry'aba bagabo nabo ubwabo ngurandwe imizi yose y'uburakari imizi yose yo kwifuza icyubahiro cy'ubusa ndetse no kwiyemera mu buzima turagusaba ngo wongere aba bagabo urukundo n'ubugwaneza muri bo kandi Mana ubahindure kuba abera kuri buri wese mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu Amen. Tukute tenereza Yesu mwana w'imbaraga Yesu umusaza igunaze nziza ntibaza Yesu urokoze tukute Iyo gahunda yo kwinjiza abanyamuryango bashyashya ba Mothers Union ngo barateguye neza baranize bihagije bahamagare maze arageza yegere imbere tumuhereze certifika ahagarare hano imbere niba hari n'umutwaro uhari nawe aze amuhagarare impande Ingabire Juliette Tuishime Serafine Rakwinjira muri umuryango wa Mothers Union Nimba yego urasubiza ngo yego nicyo nshaka. Uzajya ugira umwete wo gusohoza intego z'uyu muryango n'ingingo eshanu mwigishijweho. Nimba mubyemera muravuga ngo nsezeranye kuzankora ntyo Imana ari umufasha wanjye. Wemeye kugira umwete wo gusoma Bibiliya no gusenga buri munsi. Wemeye no kujya ujya ku meza y'umwami wacu. Wemeye kujya utanga urugero rwiza mu rugo rwawe no mu bandi nimba ubyemera uravuga ati nzagerageza kubikora Imana ari umufasha wanjye Bene data bashiki bacu tubinjije mu muryango wa Mothers Union tubikoze mu izina rya data wa twese n'iry'umwaka n'iry'umwana n'iry'umwuka wera tubahaye kandi urwo rwandiko rubahesha uburenganzira bwo kubamo hanyuma rero tugiye gufatanya irisengesho
ndasoma tujyane musubiramo. Aba madazi bose muhaguruke dufatanye naba bagenzi bacu. Mwami Imana utwuzuze umwuka wawe kugira ngo dukomeze kwizera rwose Yesu Kristo, tumukundisha imitima yacu yose, yogesha imitima yacu amaraso y'igiciro cyinshi, utwangisha icyaha, tubabera mu byo dutekereza no mu byo tuvuga no mu byo dukora, udufashe dukomeze kuba abagore biringirwa kandi bakunda abana babo. Uduha umugisha kandi uha umugisha abo uyu muryango bose. Uduhe gufatanya mu rukundo no mu gusenga kandi udufashe kugira ngo turere abana bacu tubiteguriza kujya mu bwami bwawe. Usuka umwuka wawe wera ku bagabo bacu n'abana bacu, uhindure ingo zacu zigira amahoro n'urukundo. Ubugingo tuzagirira muri iyi si buzadushoboza ubwo mu ijuru iteka ryose, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Imana ishobora byose, Data wa twese n'umwana n'umwuka wera, ibahane umugisha n'abo mu ngo zanyu, yeze ingingo zanyu n'ubugingo bwanyu n'umurimo wanyu muyikorera, kandi basukeho ubuntu bwayo kugira ngo mwihangane kugeza iteka ryose. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Tukutendereza, yeah.